Ndi Papa Sava. Nawe ubundi se masaba mwari muri aho? Turi aho, tumeze neza nuko. Nuko nuko. Nari nyuze hano nyine, nari mvuye ku karere iriya, nuko mbona ubutumwa bwanyu, ndavuga nti reka mbuzane. Ubutumwa bwacu buturutse ku karere? Nyine ni ibaruwa, nayibonye yanditseho amazina ya Papa Sava. Isukari yacu koko kanyibike kure, ndaza kuyimuha. Hanyuma se, ariko mwari muri aho? Kuri turi aho. Ariko Mama Sava, ndashaka kukubaza. Mama Sava, nshaka kukubaza nk'iyi mico wadukanye n'imico nyabaki, igihe wahagarariye ahangaha uganiriza abahisi n'abagenzi, abuzi iyo bava n'aho batava, abuzi n'abo utazi, nk'ibi nta mirimo wari ufite ukora mu rugo? Kandi wa mugore we, akuzazana nzagatengatisha amaboko abiri nkikorere kamere. Ariko Papa Sava, nibwo nari nkigera rwose, nta n'umwanya tumaranye. Nibwo wari ukihagera? Nta mwanya tumaranye rwose, nibwo nari nkigera aha Reka ngaha. ye, mwakoraga iki? Nibwo nari nyishinga ibirenge aha rwose. Washakaga iki rero? Ariko se ko namubazaga niba uhari, hari ikindi ubonye tuvugana koko? Wamubazaga niba mpari? Kubaza Mama Sava niba Papa Sava ahari bireshya nka ka gasozi numvishe ngo karekare ku isi, niba ari Everest. Kubaza uti Papa Sava arahari birangana n'inzira iva i Kigali ijya Rusizi. Izina rya Papa Sava arahari, izina rya Papa Sava ni rirerire rikweduka ku buryo ryatinze murivuga. Nitwa Nyiranzamurere ry'Imana yamumereye nkamubyara nkamucutsa abandi bajiginywa Jeanne d'Arc Consolatrice se, ku buryo byabananiye kubivuga. Ariko nta mwanya nari maze. Ariko ubundi ninde wakubwiye kwisobanura? Nigeze nguha ijambo ngo isobanure? Wigeze utera urutoki ndakubwira nti sobanura impamvu mwatinza? Nta mwanya mwari mumaze. Ngenda kubwiye ngo urabizi mfite amaso nk'ay'inanasi no mu irugo arimo. Niba ntacyo mwapangaga, mpereza ibyo mbonye gupfundika, bimpereza ibyo yagupfundikaga, noneho nkwereka ko nabara nta mwanya mumaze. Bamubazaga ko mpari. Ariko Papa Sava, mbona utengewe, uranze ngewe mupfunda ngo Papa Sava ntibahari. Mama Sava, yewe data we! Ho! Turakize neza neza, ndakubwiye ngo turakize. Hantu hacu bubatse ibikorwa remezo, batwandikiye nyine ngo baratwishyuye kuri iyi konti. Yewe data we! Wowe se urandeba ute ubwo ngubwo nyine? Kuba untumikiye urakoze nyine, ariko ntabwo wandeba utyo. Urandeba nk'imbwa iryana se kubera iki? Kuba mfuyira umugore wanjye se, ni umugore wanjye rega, ntabwo ukwiye kundeba utyo ngo ujige nkugire ute, uhinge amayugi munsi y'amatwi. Ni umugore wanjye, urakoze kuba untumikiye, ariko umenye yuko nanjye inkwano namukoye, inka namukoye, nta mahembe yawe ariho cyangwa imirizo yawe iri kurumva. Urakoze kuntumikira, ngaho genda.